Urukundo umpa unyereka, cyangwa nanjye urwo ngukunda. Se mwana wanjye, yaragiye njya nibaza nkavuga nti: "Ese umunsi wubatse urugo uzakomeza urunkunde cyangwa ruzagabanuka? Wumva bimeze bite? Uzakomeza unkunde?" Kankwereke. Icyo kibazo kirarenze. Sibwo nk'ibyo bibaza ryari? Njya ngira igihe cyo gutekereza. Mama, kankwereke, nkubwize ukuri, ntabwo aka kanya ndamuvuze ngo mbavuga ngo mfite undi muryango w'abana nabyaye, madamu tubana, ariko ibyo bintu nibiba mba numva ko bidashobora gukuraho urukundo rwanjye mufitiye, kuko nk'uko wanabivuze kare, niko kuri, ntabwo uri umubyeyi wanjye gusa, uri inshuti yanjye magara kurusha uko ngiye mufata ngo nka mama cyangwa iki. Kandi inshuti y'akadasohoka amenyeka ko ntacyo wayirutisha. So urwo rukundo rwacu nta hantu rushobora kujya, ahubwo nagupromisinga ko abo tuzunguka bazatuma rwikuba, kuko nabo hari urundi bazaba bakuzaniye. Nanjye nzabakunda cyane. Sawa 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 sawa.